kuyo musi no kutwinjiye ndetse dutanguranya ro ahantu hari umusabirizi musabirizi ari karasabiriza haracu umukire yarangije agira mu amafaranga kumpe ntiyamuhaye amafaranga ahubwo yatoye amafaranga yo musabirizi yarayabitse mu ikofi musabirizi yarumiwe nyakubahwa ese ibyo ngibyo mu kumara kora ni ibiki amafaranga yanje mu yatwaye he musabirizi yarumiwe abonye umukire aza ayora amafaranga aho kumuha amafaranga nyakubahwa ugiye hehe kutansubiza musabirizi yarebye abona wa mugabo akomeje yigira kumbe biri seriye nyakubahwa amafaranga yanje yatwaye hehe musabirizi yaragiye babomana n'undi muntu wagisabirizi wepo musabirizi yarangije aragenda akurikiye wa mukire aje amutorera amafaranga ye nyakubahwa ayo mafaranga nayanje ntandi mafaranga nsigaranye umusore yaraje yinjiye ahantu muri kampani bisa nk'aho ari hoteli umusore yarinjiye atwaye amafaranga y'umusabirizi abasekirite bararebye babona umusabirizi arinjiye we hano hantu muje gukora iki mwebwe oya nyine hari umuntu yaranyibye amafaranga oya soka rebe uriya musore yinjiye niwe anyibye amafaranga umusekirite yararebye arebye uwo musore yibye amafaranga umusabirizi yarumiwe ariko uvuga uriya musore nyene niwe kwibye amafaranga uriya musore yambaye ikoti nziza niwe kwibye amafaranga uvugisha ukuri umva cyane gose niwe nyibye amafaranga none se amafaranga nyene araje arayakwambura urya nyene cyane gose n'ukuri ndarahira ni izina ry'Imana anyibye amafaranga rero kino kibanza si cyo gukinirira singene y'abantu bakena ibintu by'amakomedi sohoka umusekiti we ntiyabyemeye yarebye umusore w'ingagara afite amafaranga umusabiriza aca amubwira ati uriya musore ni wanyibye amafaranga umusekiti ntiyabyemeye kanya hari umukobwa byose yabyumva hari umukobwa yarari uruhande rwabo byose ari kubyumva umva aranyibye amafaranga nari nkeneye kumwaka amafaranga yanje ukanya haje wa mukobwa umva se haba ikihe kibazo umva genda byose nabyumvise reka nkemure kino kibazo cyo habaye bisa nkaho none mukobwa asanzwe akora mu ino hoteli ariko nyene uri seriye bya nyabyo ujya mugabo niwe kwibye amafaranga cyane gose mabuja anyibye amafaranga nibereye ku muhanda anyibye ijana ry'amadolari ararinyibye n'umusabirizi kubwo yari abirebye nawe nyine ntiyabyizeye umva rero muri kano kanyangira ngende mu by'ukuri nsuzume ko yakwibye amafaranga isaba mwaba mukoze ama webo uricara hariya hakujya untegereze ndaje siko ngiye gusuzuma mu by'ukuri ko yaba afite amafaranga yawe murakoze mabuja umusabirizi bamuhaye karibu yararebye bamusekitiye karamwirukana hehe ariko shaho umusekiti ntiyabyemeye shaho ingagari ngo yibye amafaranga umusabirizi ijana ry'amadolari musabirizi nta kindi yakoze yaraje aricara nongera mbaye ikaze kuri ya YouTube channel yanyu ya Tavo Entertainment yicaye hamwe n'undi musaza w'umukire yararebye mwiriwe musaza nta kindi yakoze yafashe icyayi ce arangije araciyegereza aha basabirizi nkamwe ndabazi da wa musore yaragiye kwinjira muri ascenseur haje wa mukobwa arangije amubaza umva ndakwinginze hari amafaranga nkeneye 10 nimba ufite amafaranga mu by'ukuri bura yangura anandaza ko yakwishura mu nyuma umusore nta kindi yakoze yagiye muri yakofiye arangije akura ya amafaranga y'umusabirizi ureba amafaranga ukuntu anavunaguritse anacafuye cyane umva rero nubwo nsabye amafaranga 10 wenda guhaye ijana kubera nyine uri umukobwa mwiza yose yafate
kumukopo yararabye to nawe ndebere gutu umuntu w'umukire w'ingagali yatunga amafaranga nkaya y'ibiceche muri mwikofiye mukobwa yarumiwe ariko nyakubahwa mukobwa yararebye abona amafaranga aracafuye cyane umva ano amafaranga wayavanye he nubwo bitandeba reka nkubaze kino kibazo Mwako mpereza amafaranga yanje. Umva ibingi ntibikureba ubundi gute naguha amafaranga ugatangura kumbaza ngo nayavanye he. Ibire ntibikureba mpereza namafaranga yanje. Ari kumenya mu byukuri ko ayo kwa ayo mafaranga atarayawe. Ayo mafaranga wayibye. Ariko mwako kumenyera uri umupolisi uyasinda umupolisi ariko jewe n'ubu ngubu nahamagara abapolisi. Bakaza bakagufata kuko wibye amafaranga umusabirizi. Umugabo wo ku muhanda w'umukene urajura uramwiba amafaranga n'abari muri hotel barumigwa yego ko mana yanjye uti umuntu w'umukire yakwiba amafaranga umuntu w'umusabirizi umusore gwararebye kumba ukora ngaha umva ndaza kuganira na bosi wawe umva bosi wanje nta kuntu ubundi yaha umwanya wo kuganira n'abantu bagenda kwiba abantu batishoboye uwo mwanya ntiyawutanga pe he umva rero bosi wawe yakwemera akareka guha umwanya abo bantu biba babajura biba abo bantu batishoboye babakene babatindi ariko ntiyareka mu byukuri kuronka umwanya wo kuganira n'umwana we mukobwa yarumiwe he Ngwiki ngo ntiyabura umwanya wo kuganiriza umwana we kumbe nyine mu majambo make bosi wawe ntiyabura umwanya wo kunganiriza ngo je ndi umwana we kumbe gwa rusore n'ugwana kwa bosi barakwereka umukobwa yagiye kurega ugwana kwa bosi ariko muko habaye ibiki nyine umwana wawe yibye umuntu hari umuntu yibye ndetse umuntu yaje hano hantu mu hoteli namuhaye na karibu ngo ngwiki ariko wagwana we kuva hano kubwiye witware nk'umuntu akuze uzageza ryari guheba kwitwara nk'umwana ushaka nzakurungike mu kigo c'abasirikare bagutoze ubundi baguhindero umva reka ndakubwiye muri kano kanya genda usabe imbabazi uwo muntu wibye amafaranga Oya papa si n'umuntu lega ndabizi ko ubu ngo urukora mwita ngo no muntu hari wavuga ngo wibaza ngo no mushitsi papa ntabwo ari umushitsi ahubwo no mukobwe yakiriye urusaza gurusabirizi go ku muhanda gurutindi ngo ngwiki muko si umugabo yiyubashe n'umusabirizi muko yi umwana wanje bivuze ko yibye amafaranga umusabirizi Zeho yarazi ngo numukire nyine ugwana rwagiye rugatesha umutwe kumbe muze haramenye ko ari umusabirizi ugwana rasika yi numusabirizi papa ntabwo ari umuntu w'umukire ariko mukuhura umusazi gutu ubundi wantesha umutwe ubundi yo nkamenya ko ari umusabirizi nta n'umwanya nari kuguha untesheje ibintu byinshi cyane narinze ku izina ryacu rya kampani yacu rigiye kwangirika kumbeshaho n'umusabirizi ariko nyakubahwa n'umuntu nk'abandi nawe nyene yari afite amafaranga ye ya nyuma make ari ku mwana wawe yajera yiba umva rero byakabaye byiza ujya musabirizi ugiye ukamusohora kandi kindi uzasubira kuza umbwira amagambo y'ibintu byabereye hanze mu hoteli yanje je naguhaye akazi kugira ngo ucunge ibintu bibera hano hantu mu hoteli sinaguhaye akazi kugira ngo ucunge ibibera hanze y'ihoteli umwana wanje yibye amafaranga ibyo ntibikureba kuko ntibyabereye mu ino hoteli uranyumva muko sadza yanukiwe ngo bamutesheje umwanya ngo kubasanza ari umusabirizi
kandi uwo musabiriza imbona mu makamera ariko arangiza ibintu uko niyangiza ibintu byinshi cyane bihenze uraza kubyishura kuko wewe niwe wamuhaye kaliwe barakweka ku makamera musabiriza yagiye kwangiza ibintu to musabiriza ari kureba amashugwe byakabaye byiza rero musabiriza winjije mu ino hotel yanje ubwiye ukamusubiza ku muhanda canke mujane ku muhanda muko nawe ugende ubu umusabiriza nkawe ina mu majambo makuta musubijeyo ndakwirukana kazura kabura muko uranyumva muko uranyumva cyane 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 ndabumva nyakubaho Nondo mus Kopkarangiche ragi Kopka waya lazi ngukwa na bagira la rutuke Baro girene Rusubiza mafarangu musabiriti Kumbe se wiwara yumenye yomfaye Kumbe ya rumusabiriti Uche kumke yibini mtiba sabiriti nga ha Abko mhumure mharure limwe kabirika tatu Umusabiriti wa musohoi Mkupa na kindi akoze Yakuye ya mafaranga ye arangije arayacha arayatabura kubgarangije ayagira kwa kundi y'amafaranga y'umusabirizi yarameze arangije arayapfunyapfunya kugira ngo amere nk'amafaranga ase neza na neza na y'amafaranga w'umusabirizi yarafite kubgarangije raza Mvumete neza cyane gusa no hano nahishimiye ama nari nkuzaniye amafaranga yayagusubije akira umukobwa arabeshi usagoma mu byukuri kunezeza umusabiriza mwereke ko ya amafaranga ayagaruye kumbe na amafaranga yiwe amumbabarire cyane pe ko byabaye ko byakubaye humbabarire cyane ariko amafaranga ngayo yagusubije kumbe umukobwa arabeshi urakoze mabuca Sibona n'uburyo nanagushimira ariko kubwo umutima wawe mwiza ano mafaranga sinayemera kuko ano mafaranga mu byukuri na yawe yafata ayo mafaranga pe kubera ko muko namaze gutabura ko ayo mafaranga mu byukuri atarayanje habwo yarayawe waguma kunyereka mu byukuri ko amafaranga yagusubije ariko ndabizi mu byukuri kujya musora tigeze agusubiza gusa ufite umutima mwiza Rero kubera ko amafaranga yanje ndayatsi amafaranga yanje atabutse kurundi ruhande atandukanye n'amafaranga unzaniye gusa mu byukuri ndagushimiye cyane kuba ufite umutima mwiza nakutari wagize amajere ndagiye barakwiye kutuninja ni mu ihoteli sore gwa boss gwarabe barayebye Yewana bitee byuki Uyu munsi mwakwemera tukaza tugasohokana nkagena nkabagurira ico kunwa Wapi twe ntabwo twasohokana n'umuntu agenda akatugurira ico kunwa ku mafaranga yibye umusabirizi Twe nitwabyemera ayo mafaranga wibye umusabirizi nawe genda uyigurira ico kunwa Wapi Justin igize nibo umusabirizi Oya sha twabyumvise Shano tuninja Sura rarakara Ariko umusabiriza ari kunyicira izina ryanje Yi Barusore gwa urangije kwaraje Umusabiriza we yakarasezera umukubwa mu byati Sawale murabeho mwakoze cyane kuba mwitanze Barusore gwa raje urangije rufata umusabiriza Shaho gwarakaye Musore ntakindi yakoze yafashe kofi yiwe ayishira mu ikoti cy'umusabiriza urebe witonze Ese bino bintu bikubera abahantu hano nibiki wabaye ibiki oya narko mpiga uno musabiriza w'umutindi umva ukuntu kina mwita kuko yanyibye ikofi yanje yayinyibye ya muko hamwe wambwiye ati ndagutegereza hano hantu je nana hamwe nigeze nja sinigeze nimwiba batangwe kumusaka umva je ndo umuntu mwiza ibyo ngibyo sinabikora sekitari yarebye abone ikofi
ibingibi ni ibiki nimbura umuntu mwiza inokofi yageze mu ikoti ryawe gute kumbe ni runo rusori rwayimushitsemo mva hii kofi yanshire ni iyingiyi n'umukobwa yarumiwe umukobwa we yibaza ko no musabirizi ari we yibye kumbe baramubeshera mva rero ubu ngubu urashinjwa icyaha cyo kwiba ndetse nawe muko ubu ngubu urashinjwa icyaha cyo kuba wahishiye umusuma cyo kuba wagerageje rero guhisha amakuru y'icyo kibandi mwese muraja muri gereza mu by'ukuri sinzi uko ngene iyo kofi yageze mu ikoti ryanje wayibyo ngibyo nta kuntu wayibyatwebwe uraza kubibwira abapolisi sha mukobwa yarumiwe mukobwa wowe ntazi kija mbere yose wabikoreye iki kubera iki wa mwibye cena na kimwe nigeze nkora sinigeze ndamwiba pe cagihe wambwira ngo ndagutegereza hano hantu nabikoze pe nategereje sinigeze ngenda na hantu na hamwe sinzi no buryo yageze mu ikoti ryanje ndarahira ni izina ry'Imana kuko yarabirebye va rero ubu ngubu bagira bahamagare polisi byakabaye byiza wahunze ukirukanga mbere yuko polisi ziyashika hano hantu musabiritsi yabirebye umva ibyo ngibyo sinabikora kuko nini nagenda bahavura bavuga ko ari jewe nibye ijya kofi bavuye ko ari jewe ndi umusoma nawe ubwo ngubwo uraza kubura akazi kawe kubera ko baza kuvuga ati nawe ati wahishiye umujura Ibyo ngibyo sindabyitaho we nugende umukobwa afite umutima mwiza ariko hari ikintu je ntekeje muri kano kanya none se ko nabonye mu ino hoteli hari ya makamera nta kuntu twagenda mu cumba c'amakamera ubundi tukareba ibyabaye hama abapolisi niyo baza tukabereka amashusho yuko je atana hamwe nigeze nja umukobwa yarabyumviye cyane pe kuko umukobwa we yakaramubwiye ati byakabaye byiza wahunze mbere yuko polisi igera ngaha kuko ni polisi nizagera ngaha ziragupfunga ariko umusabizi we yarabye nsavuga ati reka turebe muri kamera kumbe muri kamera bosi ni yari arangije arebye yasanze urwanagwe ariko rwafashe ikofi urangije ruyishyira mu mfuko w'umusabirizi bosi na kindi yakoze yafashe ya video yafashe ibyo kamera yafashe arabisiba byose yarabisibye babandi nabo baraje bagiye mu cyumba cy'amakamera barebe mu by'ukuri amashusho ariyo basanga hariyo bosi nyakubahwa hano maje gukora iki ahubwo we manzi umbwire ko nakubwiye wirukane cyo gisabirizi muri hoteli yanje nkaba mbona kikiri ngaha bivuze ko kurandakaza muko oyaye ubu ngubu polisi iri mu nzira ngo zije gufata uno mugabo none se hari ikibazo zije kumufata je nta kibazo rega bintwaye ntabwo nibaze nyine bamufate oyaye impamvu polisi ziko ziraza nuko umwana wawe yagirije ubusuma uno mugabo ati yamwibye ikofi kandi uno muntu mu by'ukuri ntigeze ibyo ngibyo abikora oya reka shamuko gute wambwira ngo ntigeze abikora ahubwo ni umusuma umve sasa papa w'umwana ashigikira umwana mu mafuti abagabo nk'abo akenshi usanga ari abicanyi ndetse bakaba n'abajura kukanya haje gwagwana umva n'uyu nguye ni mu mufati kumbe ruvuye kuzana abapolisi wari ruvuye kuzana abapolisi polisi baraje barangije bafata wa musabirizi shani mu mukureho ari no kutunukira umukobwa yarabirebye abona mu by'ukuri umuntu azize ubusa mukunda gushimiye cyane kuba bagerageje kuntabara oya shani bamutware gusa umusabirizi we yarashimiye umukobwa amuvuga ati mukunda gushimira cyane kuba wagerageje byose wagerageje kuntabara ariko nubwo bitakunze ndagushimiye cyane ese muko
ibyo wakoze byose urabona se byaciyemo ryo muri kano kanya nakarujya musabiriza ubungu bamutwaye ahantu heza agiye kuronka mu byukuri gitanda cyo kuryama ko nakaryera asanzwe aba ku muhanda ubungu bagiye kurara ahantu heza we muri gereza mukubwa nakindi yakoze yaraje yegera muri twa microphone bwa bundi iyo urahantu mucumba uvuga amagambo noneho abari muri hoteli bose bakumva amagambo ariko aravugirwa mu ico cumba kubwo yaraje arangije kandi buto ngo ngubwo ibyo bavuga ngaha byose mwa kino cumba abari mu ino hoteli bose baraza kubyumva urebe witonze mukubwa nakindi yakoze yatanguye kubabaza amagambo Subungubu urishimye kuba utwaye ujya mugabo kumupfunga agiye gupfungwa kandi azira ubusa umuhoye ubusa pe oya sha ahubwo nawe mukanya turakwirukana rika no kukazi kuko wanse gukurikiza amabwirizwa yanje ibyo ngibyo sinari kubikora kuko yari amakosa pe yari amakosa je nakoze ikintu cukuri je naciye mu nzira nziza ko naca mu nzira mbi kandi kindi ujya mugabo siwe yabibye amafaranga kubera iki wemeye gufata ikofi yawe ukayishyira mu ikotigi kubera iki kandi reka nizire ko hari abantu mu byukuri bakubonye bazagupfungisha nawe yaje kasha muko ari bande nyine bamfungisha ni byakunda je kubamfungisha kubera ko nta muntu yatekereza je ko nari gufata ikofi yanje nkashyira mu ikoti ry'ujya musabiritse nawe ndebere ibyo bavuga byose abantu bari mu ino hoteli bose bariko barabyumva bose barahagurutse bareba ibyari byo urusore na ngo agiye ruravuga abasaza abakecuru bose barumiwe kubera ko n'abantu bavuga ngo boza kumfungisha iyo babonye basabiriza inka bajya barabaca ko bagahabaka baho nyanga ku muhanda abapolisi baratwaye bamusabirizi kanya harundi umukobwa yavuze ati nyakubahwa ese two tumva amajwi ariko aravugira hariya hejuru mwe ntimwayumviriza ra nyakubahwa nimumvirize namwe ayo majwi ariko aravugira hejuru umva rero ikofi yanje naifashe ndangije ndayitwara mu ikoti ry'umusabirizi kugira ngo bagisore hano hantu bagende no kugipfunga cyari gitanguye no kunyicira izina ryanje kuko bwari kuri recording kuko bwari kufata amajwi abantu bose bari kubyumva ndetse na police ubu ngubu yahagaze iri kwirumviriza rero nta muntu n'umwe ibyo ngibyo yabyitaho nubwo n'ubundi wagiye no kwabwira abantu bose ngo nijire we nafashe ikofi yanje ndangije ndayishyira mu ikoti rye nta muntu umwe yabyita kuko baranzije uko ndi umwana ufite amafaranga ndetse atovugana n'abantu babasabiriza inka bajya urumva se mu kubyo ngibyo babyitaho niba mutwaresha kumupfunga abapolisi barumiwe ubundi nibaza kuki abapolisi batasuzumye batakoze iperereza birangije biraseka bakora iperereza muko mva rero reka nizere mu byukuri ko abantu bose bari mu ino hoteli yanyu bumvise ibyo mwavugiye mwa kino cumba bumva amagambo byarumiwe birebye usanga umukobwa yariko arafata amajwi yariko arakoringa muko wakoze ibiki muko wakoze ibiki muko wakoze ibiki bose yararebye ku makamera areba abantu bariyo yasanze abantu bose bari kubarumviritsa bose bateze amatwi ku karadiyo mbega inkuru itangaje abapolisi abantu bose bumvise mu by'ukuri ujya musabirizi bamuhoye ubusa reka sase rero abapolisi bazi bafate bano bantu umva mwana wanje ducike bapanze gucika ewa mwana wanje ducike kuko nakindi yakoze yarabakwirikiye
Umwana wanje ducike. Ducike kumbe. Bose babatangiye. Umfanya kuba watura kuba cyane nawe gerageze utwubahe. Kora ibyo tukubwiye byose uze ujane natwe. Oya ibyo ngibyo nibibaho. Nibibaho. Jewe nta nakimwe nakoze. Utubundi mwantwara. Jewe ntacu nakoze. Umva rero ibyo ngibyo uzabivugira muri gereza. Barabatwaye. Ati ibyo ngibyo uzabivugira muri gereza. Umva jewe ni muntware ni cacana. Ariko papa, cheko nkiri umwana bagiye kugupfunga wewe ukuze. Ariko wagwana funga ikinwa nona. Funga ikinwa nona. Cyana kiratwika. Ariko papa, wewe bagutwaye kugupfunga cheko nkiri umwana je bandetse. Kumbe babitwaye byose wa musabirizi. Umva, simbona no buryo na gushimira pe. Urakoze cyane ubu ngubu nari ngiye gupfungwa. Oya nta kibazo rega. Nta mpamvu yo kunshimira jewe ahubwo. Shimira abo bantu baguteze amatwi. Shimira abo bantu bose. Kuko bano bantu n'ubundi nibo bahagaritse polisi bayibye ati nimutse mwumvirize ano majwi. Sabirizi nta kindi yakoze. Yarahindukiye. Sabirizi yarahindukiye. Nakose umusabirizi ni umuntu mwiza wane. Mpfa ndabashimiye mwese. Ndabashimiye mwese. Imana ibahe umugisha na wa muzehe. Wa mutama yarabirebye. Bona wa musabirizi bari bicaranye abana ni umuntu mwiza. Mpfa cyo nakubwira mu byukuri hano ku isi twese turi abantu. Nubwo ujya mwana wa boss yereka arakubwira ngo uri umutindi, ngo uri umukene, mu byukuri ntukihebure. Ntukumva agahinda kuko twese turi abanyantege nke kandi twese turi abantu. Harajundi umukobwa. Mva rero nabonye uri umuntu mwiza pe. Ama nimba ushaka akazi uzampamagare. Yamuhaye nimero amubwiye ati nabonye uri umuntu mwiza. Mu gihe uzaba wifuza akazi uzampamagare. Nzakwitaba ubundi nkuha akazi. Umukobwa yarumiwe. Nabonye mu by'ukuri wa mugabo yari ari ku muhanda asabiriza. Agiye no kwironkera akazi. Agiye no kwironkera akazi kubera umutima we mwiza. Nawe byabigabo byiyemera bivuga ati ubundi abasabirize amafaranga asaha yabo tuyatura tuyashaka. Bagiye kuyifunga. Bagiye kuyifunga kubera bifite n'umutima mubi cyane. Barabifunze. Naho umusabirizi yigiriye umutima mwiza ndetse yubaha n'abantu bitumye abantu bose bamwishimira ndetse banamuha n'akazi. Ubwo nanje ndakeka ko uyu munsi nuko nguko kagenze. Nongera gushimira abamaze gukora subscribe mwese kuri ino channel. Ndabashimiye cyane. Nongera nibutsa abatarakora subscribe mwese muyikore nonaha, kuko no ku munsi wejo nzahita mbatamo n'akandi gasobanuye k'urukundo kanaryoshe. Yali tava nk'ibisanzwe. Imana ibahe umugisha. Ciao ciao. Tubonane n'akandi umunsi wejo kandi gasobanuye shaho k'urukundo kanaryoshe. Nongera mvuga ati yari tava nk'ibisanzwe. Imana ibahe umugisha. Ciao ciao.